igitambo nibwo yitabye Imana. Umubyeyi wanjye bagiye gutyo. Abakozi ba Sekibi bakomeje guhohotera umuryango wanjye. Harimo wari umukozi wa Sekibi witwaga Mwami. Nuko umugizi asuye inzira akarengane. Ubwo baje gutera aho ngaho mu rugo rwacu ishyamba rya kumuriro. Turihisha ariko biranga ibyo byose. Burya ngo inzovu iri mu byago n'agashishi karayikubita. Inkuba zarakubise, imirabyo irakubita, nibwo umwami nawe yaje gutwika mu ishyamba ahera aho twari dutuye. Nibwo mama yambwiye ngo mfite mushiki wanjye mukuru. Ndabona hakonje nta n'agafaranga umuntu afite. Ubese umuntu anga ko akantu konyine? Ese noneho njya kwa jujura mide ariko nyine nakunaguha byo umunsi nagiye ako none ejo noneho amafaranga nanywereye. Ese gaya ndu musinzi. Nokus. Oh injo tana koma. Usikona no kwanda wigize ngumusirika ndagushya no. Eh? Ubuko ndi awe gize uzkwaje uru musirikare we ariko rukuru none ukuru ajumez cyane abona gushira ahubwo akamubwira none subundi kumbonye wakaza ubundi sanga ari umuzimu ugendera mu mwuka none akamubwira ubwo kubera wayo musirikare rero urumva ako sekonde awa nutsira aha wan hari musi utari yagana ngo byoroshye ariko ni wigo kubera ko ngiye nambaraga mfite sibyo wangu ugiye kuba umusirikare ariko rukuru rongenda abafana sibyo ako sekonde awa nutsira kuvuga wabayishyira gisi yewe Hai, how are you? Ariko nacyo. Mba dafuza gukomeza amafaranga yanjye. Mwe byose bivugishwaga nabyo ndimo. Kondeba se wehe wanutse. Aho byoroshye. Cyo nshaka na amafaranga yanjye. Ibindi byose bivugishwaga amagambo n'amateshwa nabyo nkeneye. Mpereza amafaranga yanjye. Urumva? Kubera ko wahisemo kuba umusirikare rukuru. Rongeye nga ndafanda. Ubu ngiye tugiye kuri parade so easy. Okay. Ubwo nivuga attention so easy icyo bakora. Noneho navuga parade so icyo bakora nanone. Ubwo noneho ubwo twagi turebye kubona ubwo ngiye na fans ibyo. Karega n'abazimo kureba iki ntereza amafaranga yanjye ntakibikomeye. Ese utangiye kunuka warandi umuzimu koko akose ubwo arenge nawe umuzimu ni umuntu winje atavuga niba nakomanza ajya kukomanza ikuzimu ubu ni njye muzimu akose uko ndabona wayewe ni wo muzimu ako n'umuntu umuntu yanakurongora amasaha wese kazimizwe niyo batazi niyo wanyu bose batazi ndi umuzimu njyewe wambambare. Ndavuze ngo mpereze amafaranga yanjye. Gira vuba. Nta bindi bintu nkeneye kumva. Matwi yanjye. Mpereze amafaranga. Aho ngaho uganiye na. Si. Ubizi uko avuga neza. Ubu se ko mbaye imbambare. Nk'uko uri nk'igicucu cyawe z'ikirere. Ubu koko. Ako ntabwo njya nukana subizi. Njya kuva nanavuga. Yewe. Ubu wakatuka ikirere we. Ngo nyine nagutuka ngo mbishobore. Nara usuko nasezeranye. Nanakomeje.
ubonaho pare attention ay ose aho ndi kubona aho we uri mwendo wagitera n'ose umuntu avanga parade n'uvuga yabanga attention n'unyeganyega ubuse weho hari umufriends wongoko gapfuko rese urabona nje jojo jojo na niyemeje ndakwishurira bose agiye kubafungirana wifashuzanya indaya yawe mu nzoga 20 urazibuka mufata na budget nka 50 umvaga ayo mafaranga afite cyangwa waje umeze nk'abazimu gusa bari kwigendera batazi iyo bajya mpereza amafaranga bose ari kuyansaba faveli nakugiriye nayo kugira nyine byarangiye kandi ukaba yamereza amafaranga yawe gira vuba awose reka nkubwira mukobwa niba abana rinywe n'inzoga haya 20 ubanza atari abana bangunda yewe aho ndumva ari se na nyina wangunda ubu wanywe inzoga 20 ahubwo se ko unagiye kurana n'undi mukobwa wari wagiye ushamo imiyaga aho ubona umuntu yanakurongoye amasaha nima karongora abazimu karongora ikirere karongo bene wanyu bose uba yere ku murongo barangiza njyewe ndongora jojo none aho ngaho ganina ubuse ni ndongora b'iwacu uzi akubanza rero kwa satani uzi ko none ukuntu umeze kuko wagira ngo bawe umuzimu none wagira ngo yewe aha ubuse wakurenza urugo aho naho nagutuka niba wakubitwa n'inkuba itagira amazi aho kakamanuka ikuzimu ntabwo ntabyo nakubwiye ariko urabizi ko nkunda kamanuke yari wowe uhekejwe n'abandi bose ntazi none kankakankana imazemo akankamaremo sibyo ako uranza n'utundi bisigo nyishura ibintu byo kuzana utundi ntabwo ndirimo nyishura ngira vuba urumva se ubundi uranyishura cyangwa ntabwo unyishura mbwira koko yishyura yemza n'utundi turi sibyo buto yemva se nkubwira yenda wirakara n'ubundi ose ko n'ubundi ntabwo wakinzaniye n'ubundi yemza n'utundi turi sibyo aho kugira ngo ntukuzanire wowe bizaza n'indaya zose urarana nazo warangiza no kuzishyura bikakunanira naza nkakwica bikagira inzira amafaranga nkayahomba nawe tukaguhomba none none amafaranga nayo naguhereza nta ndi makamuhereza wica birangiye wica birangiye none se hereza amafaranga yanjye ahubwo noneho ntakarisoha hehe si gusa kumereza amafaranga yanjye uri kuwushaka iki ndashaka kundongora uzi ko ugiye ko ntakarisi wambaye ninjya kuvuga ngo uzi ntakirwa neza nimurangiza mwirirwa mwigira abahehesi ku ngufu nonese na none ari kubikora gutyo nyine nonese ubwo nyine nakunze